nitwa Ndahiro Richard, aho ndi umuyobozi w'ishami ry'igenamigambi n'ikurikiranabikorwa mu karere ka Rwamagana. Mu by'ukuri muri no training twize ubuzima bw'amazi, reka mbyite gutyo, isoko, guhera igihe amazi atangiye gufatirwa, kunyuzwa mu masoko, mu matiyo, kugeza ageze ku muturage. Twiga uburyo ugenda ubara ibiciro bikenewe kugira ngo mbe mwashyiraho imiyoboro mishyashya. Tugenda twize ama tools atandukanye. Ibi bizadufasha cyane ko kugeza ubu ngubu nkatwe nk'abari muri planning, wenda aba engineer bo bari bafite tuzi bakoresha, ariko byagoranaga kugira ngo umenye mu by'ukuri cost cyangwa se igiciro nyirizina cy'umuyoboro, kandi ufite ibyagiye bishyirwa kuri uwo muyoboro. So urumva rero hari ubumenyi bushyashya twungutse kandi tugiye kuzajya dukoresha, kumenya mu by'ukuri agaciro k'umuyoboro, kuko ibyo twize harimo no kumenya igihe umuyoboro wubakiwe, no kumenya ngo ni ryari hazakenera gukorwa maintenance cyangwa se gusimbuza bimwe mu bikoze wa muyoboro w'amazi. Kuko kugeza ubu ngubu nk'uko nari mbikubwiye, twafataga imibare aba engineers baduhaye, twe tutabashije no kumenya mu by'ukuri ngo iyi mibare ivuye. Ariko ubu ngubu dukurikije aya mahugurwa tubonye, biradufasha ko planning tuzajya tuyikora dukoresheje tools zihari kandi zizweho neza nk'uko twabibonye, zirimo buri kintu cyose. Icyo dusabwa twebwe ni ukumenya amakuru tugiye gushyira muri za tools, noneho za tools zikatwereka mu by'ukuri igenamigambi ryacu uko rihagaze, aho tugomba kongera ibikoresho, aho tugomba kongera abakozi, aho tugomba kongera imiyoboro, ndetse no guteganya, kuko twize igenamigambi ry'imyaka 10, guteganya ngo mu mwaka runaka uherewe ubu ngubu tuzakenera amafaranga runaka yo gusimbuza ibikoresho, ibi n'ibi n'ibiko icyo gihe bizaba bikeneye gusimbuzwa. Yego, bizagira ingaruka nziza ku baturage, kuko hari igihe twebwe mu igenamigambi twakoreshaga ubumenyi gakondo, ukaba watekereza ukavuga uti aha ngaha hakeneye umuyoboro, hari hakeneye umuyoboro, cyangwa se uyu muyoboro reka duhindurire ipompe. Ariko mu by'ukuri ntibisubiza ibibazo by'abaturage, ariko izi tools dufite zirasubiza ibibazo by'abaturage. Ahakenewe igikoresho runaka, tour irabikwereka, ku buryo mwigenamigambi ntabwo tuzaba turimo gukora ibintu bitandukanye n'iby'umuturage akeneye. Niyo atabitubwira, izi tools zizaba zirimo kutwereka ibikenewe mu by'ukuri kuri wa muturage wacu, kandi tugomba kumuhoza ku isonga cyane, kubera yuko igihugu cyacu mu byerekezo dufite ari NST1, ari n'icyerekezo 2050. Ikigenewe ni uko amazi yagera ku baturage bose. Ntabwo amazi azagera ku baturage bose tubibara mu mutwe gusa, azagera ku baturage bose dukoresheje ibi bikoresho bari kutwigisha, kuko nibyo bizatwereka ahari gap cyangwa se ahari ikinyuranyo ari mu byo twagambiriye kugeraho ku byerekezo by'igihugu n'aho duhagaze uyu munsi. Urumva rero yuko bizadufasha kugira ngo tugere ku cyerekezo igihugu gifite muri NST1 ndetse no muri Vision 2050.